Urakoze cyane kutwihanganisha, kandi twese nyine dukomeza kwihangana. Koroneri Bidogo yatubabaje twese, ariko yapfuye urw'abagabo, yapfuye urw'intwari, yitangiye igihugu ni naco azize, apfuye aho arengera igihugu, aho arengera inyungu z'abanyagihugu. Imana imwakire mu bayo kandi imuhereza aho kuruhukira heza kuzageza tuhamusanze. Byatubabaje cyane, ari nazo ngaruka z'intambara twavuze, nubwo ubona benshi hano bahaye bishima ngo M23 yafashe Kicanga, ngo yishe abazalendo, nawe ubwe ko baramuvuga ngo ko ari umuzalendo, ngo n'abanyamurenge bose bari kumwe na FARDC ngo ni abazalendo. Ukibaza utese abazalendo ni iki? Abenshi kubera ko bakuriye i Rwanda no kuba bafitemo ideoloji y'u Rwanda, bumva ko kuba umuzalendo ari ukuba mayimayi, ntibazi yuko umuzalendo ari umwenegihugu, ariko avukira ari imvukire y'igihugu, ari umusangwabutaka. Bakumva ko kuba umuzalendo ari igitutsi, ariko ntibitangaje, ntibibabaje, kuko bafite ico bahatse. Naranababwiye nti iki kintu bahatse, iki kintu bakuriwe, iyi nda bakuriwe, uyu mwana uri mu nda yabo bakuriwe, bazomubyara ariko kumwonsa azobananira, bazonanirwa kumwonsa, niko nababwiye. Ariko rwose turihanganye, birashika. Iyo tuvuga ngo intambara ni mbi, bo bakazishimira bakavuga ngo ni nziza, nuko tuba tuzi yuko zitwicira abantu impande zose. Mu Rwanda abanyarwanda bari mu biriyo, ntibishimye, ntibishimiye zino ntambara. Kurya wapfushije uwiwe niwe uzi ubabara, utapfushije uwiwe niwe uzi ukomeza gushigikira akavuga ngo iyi ngo bahafashe, ngo n'ejo bazofata ahandi. Ariko uyu nguyu wapfushije aza yamagwa mu nzu, azagwa ku gitanda, ntazagira icyo avuga. Yapfushije umuntu, yaguye muri izo ntambara zidafite umutwe n'amaguru. Abanyamasisi nabo ko bararira, abana babashizeho. Abanyamurenge ko bararira, abana babashizeho. Yaba ari abari mu ruhande rwa M23, yaba ari mu ruhande rwa leta, ko turapfa impande zombi. Abana bacu ko barapfa baguye muri M23, abandi bana bacu bagapfa baguye muri leta. Ariko abapfa baguye muri leta bako baritangira igihugu. Urupfu bahaye bapfa nirwo rupfu rw'abanyagihugu, nirwo rupfu rw'abazalendo. Voilà, urwo nirwo rupfu rw'abazalendo. Abashi bafite ibiriyo, amoko yose muri Kongo afite ibiriyo, n'abagande bari muri M23 babaye bayigwamo ni Bugande nabo bafite ibiriyo. Abantu bose bari mu mpande ziheze Rwanda bahaye bapfa bose, uwapfusha uwiwe ariko aramuririra, ari mu kiriyo nk'uku nguku natwe turi mu kiriyo ca Bidogo. Ntawo kwishimira intambara, intambara zuzishimira utapfushije. Iyo hapfuye abandi nibwo uza wishima mu bandi, baza bavuga ngo ikibi cobi w'abandi nawe ugaseka mu bandi. Ariko kino kibi cabaye iwacu ntitwari dukwiriye guseka mu bandi, twari dukwiriye kureka abandi akaba aribo baseka. Ariko nkatwe abanyamurenge ntitwari dukwiriye guseka. Kino kintu kiye kitwicira abana, kino kintu kiye kiduhekura, kino kintu kiye kidukoraho, ntitwari dukwiriye kuza duseka. Abana bacu bashize bashiriye muri M23, abenshi barabayobeje, bababesha ko babajanye gutabara ruguru, babayobereza muri M23, bababwira yuko M23 natwe irwanaho ngo ari imwe. Abandi nabo barabaguze babakangisha udufaranga kubera ko baba batumye aba agents babo, ba representatives babo, bafashe isoko yo kugurisha abana b'abanyamurenge. Nibo bagenda bafata abana b'abanyamurenge bakabagura, bakaja kubagurisha muri M23, bababeshe ko babajanye ruguru. Hariho n'abandi basansibirijwe bababeshe yuko ari amasezerano ngo yo kumanika ibendera, ngo yo kwikukira kwa Kivu, ngo hakaboneka igihugu c'abatutsi, ngo kitazakandagiramwo umuhutu, kitazabamwo umubembe, umupfurero, umunyindu n'andi moko ariyo yose. Abandi babashizemwo ideoloji yo kubumvise yuko leta ari mbi igomba kuraswa. Abandi bazi yuko amaherezo gusa ikibarimwo gusa no gucamwo igihugu, nta mahoro agomba kuboneka batabonye cabo gihugu. Nicyo gituma ubona basinda, bagasindira abaturage, bagakubita, bagasindira abaturage, bakica, bagahohotera, bagakora ibyo bikorera, ngo abaturage ngo bagerageje ngo kwitambika ngo amasezerano yabo. Ibyo ngibyo n'ibindi byose bigenda biba ni uko utamenya ingaruka z'intambara. Ariko abagenda bazimenya n'abo zigenda zikoraho, n'abo zigenda zicira umuntu. Tubwire ngo Mukamarihemu Bidogo arishimye, tubwire ngo ise wa Bidogo arishimye, tubwire ngo nyina wa Bidogo arishimye, barumuna be barishimye, abahungu be barishimye, abavukanyi be barishimye. Si we wenyine, na bariya bapfanye nawe, n'abamaze iminsi bapfa, n'abandi bahaye bapfa, nuba n'abapfuye umunsi bishwe bazira zino ntambara zidafite umutwe n'amaguru. Ntugire ngo abavukanye babo, abavandimwe babo, ababyeyi babo barishimye. Ntibishimye, ahubwo barababaye. Mu by'ukuri turababaye. Intambara nizishire, icyo dushaka ni amahoro. Kurya iyo intambara zarambye cyane ziza zica abokarambye, abokaramye, abokamaze imyaka myinshi nibo baza bapfa. Noneho intambara zashira, abogapfuye bakarama. Icyo twifuza ni uko abantu barama, ni uko abantu babaho bakaza bapfa urw'ikirago, ni uko abantu babaho bakaza bapfa bashaje, bakicwa n'indwara bisanzwe. Ariko apana ngo umuntu ariko aratera ubundi ibomba, ibomba ryo gutera indege, ryo kurasa indege, ngo urarifashe ngo uriteye iwanyu, ngo rimushwanyukireho, ngo rimuturukireho. Urareba bene ubwo bugome ndengakamere uri kurareba, ngo ufashe inkota ngo uri kurasogota iwanyu, ngo ufashe imbunda ngo uri kurarasa iwanyu. Abantu ntitwari dukwiriye kuza twicana, twari dukwiriye kuza dutabarana, twari dukwiriye kuza dufashanya, twari dukwiriye kuza tubana muri byose. Ibi bintu birababaje rwose, ibi bintu biteye isoni, ibi bintu biteye agahinda, ibi bintu biteye ubwoba, ibi bintu byabuze uko bifatwa, by'abantu gushururukira intambara, kwishimira intambara. Abamaze guhunga igihugu bari hanze nibo bahe batsimiriro, nibo bashigikira bari za Amerika, bari za Kenya, bari i Buraya, za Canada, za Australia, za Aziya no mu bindi bihugu, bari i Rwanda, bari i Burundi, bari hehe, nibo bahe bashungereza, nibo bahe bashigikira, nibo bahe bavuza induru, nibo bamiriza bavuga ko intambara ari nziza. Barafashe bagiye kugera i Goma, ukagira ngo none nibagera i Goma buzaba ari ubuhoro. Ntibazi yuko Abanyamurenge bari i Goma bazaba bahuye n'ishano, ntibazi yuko Abatutsi bene wabo bari i Goma bazaba bahuye n'ishano. Goma nigerwamo na M23, M23 se zayigeramo imaremo kabiri, nikoresha ikayiraramo kabiri, nako ngako ku munsi wa gatatu bazayitegeka kuyivamo. Aho ba bandi bapfuye bazaba bapfiriye iki? Biriya byasahuwe bizaba bisahuriye iki? Kuko inyota bafite ni ugusahura. Ziriya modoka ziri i Goma, ariya maduka ari i Goma, biriya bintu, biriya bucuruzi, biriya butunzi bwose buhari, babiyore byose, babisahure, babijane, bije i Rwanda, bije i Bugande, bije i Burundi, bije muri Kenya, bikwira isi. Gukenesha abantu no gusubiza abantu inyuma, basenyere bariya Abanyamurenge, bicishe bariya Abanyamurenge, banyagishe bariya Abanyamurenge, bateze umutekano muke bariya Abanyamurenge, ndetse n'abariya Abatutsi bari kuri Goma, Abakongomani bapfe, banyagwe, basenyerwe, bangazwe, bahure n'ibibazo. Nibyo biza binezeza umwanzi w'Abakongomani. Rero ntitwari dukwiye kwishimira intambara nk'Abakongomani, kandi twese nk'Abakongomani twari dukwiriye kuba turi mu ruhande rwa leta, twari dukwiriye kuba dufatikanyije na leta mu kurwanya umwanzi waduteye. Nubwo umwanzi waduteye afite bamwe mu Bakongomani ashira imbere akaba ari bakoresha muri izi ntambara, ariko ntibikuyeho ukuri yuko twatewe n'abanyamahanga baduteye mu gihugu cyacu. Nubwo bitwaje Abakongomani kugira ngo berekane ko intambara ari iy'Abakongomani, turabizi ko bariya Abakongomani bari kumwe nabo ni ibikoresho byabo, ni ibikingirizo byabo, ni ikiraro cyabo, ni inzira yabo, ni igishoro cyabo, ni urwitwazo rwabo, ni propaganda yabo, kugira ngo babone uko binjira mu gihugu cyacu, batwice, badusahure, batunyage, batwangaze, baduteze ibibazo bene uku nguku. Ibi byose turabizi yuko biriho, byateguwe, ariko babikora, ariko babitunganyije. Nicyo gituma rero twebwe tuvuga tuti ntitwari dukwiye gushigikira intambara mu buryo ubwo aribwo bwose. Twari dukwiriye gufata iya mbere mu gushakisha amahoro, mu gushakisha ubumwe n'ubwiyunge, mu gushakisha gukundanisha abaturage, mu guhuza abaturage, mu guhuza abantu, apana gutandukanya abantu, apana kuja mu ntambara, apana gushigikira intambara, apana gushigikira impfu, apana gushigikira ibibazo n'ibyago bigenda biba ku bandi. Twari dukwiriye kubyamagana twese tugahaguruka, indirimbo ikaba imwe, amahoro, intero ikaba imwe, amahoro, amahoro akaba ari yaganza. Sawa, urakoze cyane, Imana iguhereze umugisha.